Yego ye, none se sogoku, niba ari ubumenyi bwawe bukeya, ibyo ngewe nabizira? Oya rwose, ntabwo bishoboka. Biriya bintu babigisha ni ukubushya. Sinzi impamvu uri gutsimbarara ku mafuti yawe. Oya sogoku, ni amafuti ari aho ngaho, ni uko bisanzwe bimenyerewe ko nta mwana ugira ukuri hari umuntu mukuru. Ariko sha, ubundi ugira ubwenge? Mu byo babigisha na discipline irimo. Urumva ukuntu uri kusubiza, urakomeza ukamburanya, kandi ibyo ndi kubikubwira mbizi neza. Aha njye ndabizi neza ko ibyanjye ariko kuri, nubwo bitari kwemerwa. Voila! Nose urumva umuntu yemeye amafuti yawe yaba akiri umuntu? Yaba abaye nkawe rwose. Uri kubona ibitekerezo byanjye n'ibyawe bingana? Wagiye wemera ko uri gatoya rwose, wakana we. Yego, ndabizi ndi gatoya, ariko nubwo ndi gatoya mu mutwe ushobora gusanga nkuze. Ubu uri kubona ngana gutya, ntabwo ariko ibitekerezo bingana. Umva rero Eri, mwuzukuru wanjye, ibintu uri kuvuga usa nkaho atari ibintu watekereje, ahubwo wabibwiwe n'undi muntu. Mu gitondo ndaza kubonana na mwarimu wawe, ubaze ibyo bintu niba yarabikwigishije cyangwa niba ari ahandi wabikuye muri bya birara mugendana. Ariko burya sogoku, ndemeye koko ntabwo unyizera. Ibintu ndi kuvuga ntabwo uri kubyizera, ahubwo ushaka kuvuga ko ari ibintu nabwiwe n'abandi bantu, ngo njyewe nirwana n'ibirara. Ibyo bintu rwose ndi kumva bitanashimishije. Umva sha Eri, ubwo bushege wihaye bugomba gushira bukarangira, aho utinyuka ukambonamo njyewe ko ufite ikigage mu mutwe. Ibyo bintu rwose bigomba gusobanuka kandi ukanahana. Oya rwose sogoku, twebwe ni ibintu teacher aba yatubwiye, iryo ni lesson, niryo tuba tugezeho. You think say you dey wise? You are a mumu. Nta n'urusoni ngo mwiga bisoni n'uburyo yanyambuye amafaranga yanjye. Ngiye kumureba none. Ahubwo icyo wanyu ndi kumva ari umugome. Mwabigisha umwambuzi wanyambuye ngo ujye uza uri kubimbwira. Birandenze. No, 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 no.